Umugoroba mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye, tubaha ikaze ku makuru iteganyagiye mutegurirwa n'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda, nyugiye ukabageza nk'abandi mu Kazarukundo Clarisse. Uyu munsi mu kirere cy'u Rwanda haguye imvura, yaguye cyane mu masaha y'igicamunsi, yaguye ituruka mu bice byo mu burasirazuba ikomeza mu majyaruguru ndetse igera no mu mujyi wa Kigali. Imvura yaje gukomeza mu bice bitandukanye by'intara y'uburengerazuba ndetse n'amajyepfo. Iyi mvura yaguye rero ikaba yumvikanagamo inkuba. Ku munsi w'ejo tariki 7 hateganyijwe umuyaga uringaniye ushyira kuba mwinshi. Uyu muyaga ukaba uteganyijwe kugira umuvuduko uri hagati ya metero 4 ndetse na metero 8 ku isegonda. Mu masaha ya mu gitondo nta mvura iteganyijwe mu bice byose by'igihugu cyacu. Hateganyijwe ibicu bizagenda binyurana n'izuba mu turere twose tw'igihugu cyacu nk'uko ino shusho irimo ibyerekana, ariko ibipimo by'ubushyuhe biteganyijwe byo biri hagati ya °C 10 ndetse na °C 17. Hateganyijwe rero gukonja kurusha ahandi, akaba ari mu karere ka Nyabihu, akaba hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe cya °C 10, naho mu karere ka Nyagatare hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe cya °C 17, mu mujyi wa Kigali naho akaba hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe cya °C 16. Mu masaha y'igicamunsi hateganyijwe imvura ndetse biteganyijwe ko izumvikanamo inkuba mu turere twose tw'igihugu cyacu nk'uko ino shusho irimo ibyerekana. Ibipimo by'ubushyuhe biteganyijwe mu masaha y'igicamunsi byo biri hagati ya °C 20 ndetse na °C 27. Ahateganyijwe gushyuha kurusha ahandi akaba ari mu bice byo mu burasirazuba mu turere twa Nyagatare ndetse na Kayonza, kimwe n'umujyi wa Kigali. Hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe cya °C 27. Reka dukomoze rero ku minsi iri imbere kuva ku itariki 8 kugera ku itariki 11 Gashyantare. Muri iyi minsi rero uko ari 4 mu kirere cy'u Rwanda dukomeje guteganya ibihe by'imvura ndetse iyi mvura yumvikanamo inkuba cyane mu masaha y'igicamunsi. Ku munsi w'ejo izuba rikaba riteganyijwe kurasa amasaha ya saa 12:05 za mu gitondo, rikarenga saa 12:24 z'umugoroba. Mwakoze kudukurikira, mukomeze kugira ibihe byiza.